iyi message ni yawe kuko Uwiteka kuntumyeho. Matugenesa hari minimaje gusenya, hari minimaje kunyeganyeza kuko ndimbagaza Uwiteka Imana, hari minimaje kuvana. Yesu shimwe cyane, ndumva ikire cyafunguse, ndumva ubutabazi Uwiteka Imana, ndumva haleluya haleluya haleluya, mumbagaza Uwiteka Imana, the power of the Holy Spirit, mumbagaza Uwiteka Imana mu butwara, ndumva network Uwiteka Imana kuko hari amahema bazima. Yes, reka mbasuhuze kandi bifurize ibihe byiza inshuti bavandimwe mwe mudahwema kubana natwe umunsi ku munsi. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Reka mubwire ngo anuri bari mu gitondo ugira igitondo cyiza, kandi bari mu mugoroba nabwo ugira umugoroba mwiza. Ni ba utameze neza, reka nkubwire ngo ihangane none haruta ejo hashize. Ariko irakwarira umuntu niko Dawidi yavuze, ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Imana iragukunda ntago yakureka, igufiteho umugambi mwiza. Imana ishimwe. Reka ngushimire kandi wamaze gukora subscribe hano kuri YouTube channel yacu. Imana iguhe umugisha, kandi nawe utarayikora ngushishikarize kuyikora kugira ngo ujye ubana natwe umunsi ku munsi. Ni kakazi kenshi kandi dukora kivuga ubutumwa, aho tugenda duhura n'abakozi b'Imana batandukanye kugira ngo twamamaze Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza. Uyu munsi twakoze urugendo rwo guhura n'umukozi w'Imana muri kure imbere ya screen zanyu. Reka ntangire musuhuza. Yesu ashimwe mukozi w'Imana. Yesu nahaye icyubahiro. Mumeze neza, turashima Imana. Imana ihabwa icyubahiro. Tuguhaye ikaze kugira ngo udusengere Imana, ubundi utugezeho icyo Uwiteka Imana yakuhaye kuduha. Mana mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti ndagushimira, ndaguhimbaje, ndakuneza urera, kira neza urakiranuka urakiza, izina rya ntabwo icyubahiro. Ndi hano kugira ngo ntambutse ubutumwa bwiza, bana nanjye unshyigikire kandi wumva ijambo ryawe rigira ni muvana nawe rimugeza. Urakoze, ni mu izina rya Yesu mbisabye, amen. Murakoze cyane. Imana amahoro ibagire neza. Amazina yanjye nitwa Ndibyari Celestine Kavuza Nduru. Ndashima Imana mpamagaye ikampa agakiza. Ndashima Imana mpamagaye ikambana mu byaha, kuko ntabwo ndi umuhanga mu kuvugira Yesu, kuko ndumwe mu bo Imana hamagaye bavanye mu byaha. Kuko muri mbye yaravuze ngo yasanze twigaragura mu ivata, ngo aravuga ngo nubwo uri mu ivata nawe nubeho. Nawe hariho Imana gusanze, kandi agira ngo mubwire ngo Imana mu ijuru iragukunda. Imana habwe icyubahiro. Rero nje ahangaha kandi nje kuganira namwe kuko hari message Uwiteka ampaye. Matuje neza, haleluya. Imana ishimwe cyane, kubera ko ibi bihereye iburengerazuba, ibi bihereye iburasirazuba, mu majyepfo nuko Imana ihageze, amajyaruguru nuko Imana igeze mu mujyi wa Kigali. Imana ihatinze, yimura imisozi itabimenye ngo yarangize ikayubikana uburakari bwayo. Matuje neza kuko bije byihuse. Wowe uri burengerazuba, wowe uri burasirazuba, uri mu majyepfo se, wowe uri Burundi, uri muri Kongo, uri Uganda, uri muri Amerika, uri Buraya, uri hose, iyi message ni yawe kuko Uwiteka kuntumyeho. Matuje neza, Uwiteka kuntumyeho. Imana ishimwe cyane. Nawe wibaze ngo irakora iki? Ikora iki ishatse mu gihe cyayo. Imana ikora iki ishatse mu gihe cyayo. Matuje neza, ni ikingwa ntagira ukinze, yitanzamo nawe utera amahane. Matuje neza, ishyira hasi kandi gashyira hejuru, ishyira ku cyabo igakurayo. Uko haraje n'umunsi ni kwari. Uwiteka ntabwo ajya ahinduka, kabona nubwo abantu bahinduka. Matuje neza, Uwiteka ntabwo ajya ahinduka uko byagenda kose. Matuje neza, nagiye mbona bakomeye uyu munsi bakomereje bakaba bakoroha. Nagiye mbona Imana ikuna ku cyavu. Matuje neza, haleluya. Ijambo ryageze kuri Yesaya. Yesaya arahanura, aravuga ngo abakene n'abatindi bashaka amazi yo kunywa bakayabura, ngo ariko jye Uwiteka Imana nzabasubiza. Nje Uwiteka Imana nzabasubiza. Topere, nje Uwiteka Imana nzabasubiza. Haleluya. Dawidi abivuga neza, avuga ngo Mana nabiki ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo nagucumuraho, kugira ngo nagucumuraho.
ngo kandi haleluya Yesu aravuga ngo abazi Imana haleluya bazakomera kuko umwami Imana azantabara. Icyo nicyo gituma namwara, kuko umwami Imana azantabara. Mashimwe cyane, nubwo byaba bimeze gute, kuko umwami Imana azantabara. Nicyo gituma namwara, haleluya, kuko umwami Imana azantabara. Icyo nicyo gituma namwara. Imana mwije tujye neza, Imana turengere, Imana mwije bane natwe, haleluya haleluya. Nubwo aburi kunyura mu ngona zimeze gute, nubwo aburi kunyura mu kaga, nubwo umuraba waba ari umuraba, nubwo byigegezo byabiri gibagezo, ngo ariko kuko umwami Imana azantabara. Icyo nicyo gituma namwara. Mashimwe cyane, kuko umwami Imana azantabara. Nicyo gituma namwara, mu maso yanjye agakomera agahinduka nk'urutare. Mana ishimwe cyane, mu maso yanjye agakomera agahinduka nk'urutare. Haleluya haleluya. Imana ikora icyo ishatse mu gihe cyayo. Ni ufite ububiko bw'urubura, ni ufite ububiko bw'umuyaga. Jambo ryageze mu bwiza bivuga neza, nguko utazi uburyo amagufa akura mu nda y'utwite. Numenye inzira y'umuyaga, nibwo utamenya imbaraga z'Uwiteka Imana. Mashimwe cyane, Uwiteka ntabwo ajya akoze isoni. Iyo twasenze Imana tujya tubona Imana ikora imirimo n'ibitangaza. Yesu ashimwe cyane. Igihe kimwe Samusoni yageze arwana n'Abafilisitiya, matujye neza, ngo ageze ku mugoroba yumva arananiwe, haleluya, ngo yicara hasi. Akimara kwicara hasi hava ngo Uwiteka Mana ntubyemere ko ngo mu maboko batarakebwe, niwemere ko ngo mu maboko batarakebwe, ndakwinginze mpamazi. Haleluya, hari Imana izirikana, hari Imana itabara. Matujye neza, ngo niwemere ko ngo mu maboko y'ababisha banjye. Matujye neza, ngo Imana iraza ku kanya imufukurira iba ry'amazi, aranywa arahaga, aranywa ashira inyota. Matujye neza, Imana ngije bane natwe, haleluya haleluya. Matujye neza, Imana bane natwe, haleluya haleluya haleluya. Nuterwa ubwoba n'ibyo ucamo, nuterwa ubwoba, haleluya haleluya. Iyi message ni yawe, iyi message ni yawe, kuko Uwiteka aragushaka, Uwiteka aragushaka. Haleluya, ntabwo uzakorwa n'isoni, ntabwo uzakorwa n'isoni, kuko kuriya kwara umuntu ngo ariko bwaca mu gitondo impundu zikavuga. Kuriya kwara umuntu bwaca mu gitondo impundu zikavuga. Imana tujye neza, kuko Imana nyirekaga abantu bamwe bari kuriya kwara umuntu ariko bwaca mu gitondo impundu zikavuga. Imana tujye neza, nuterwa ubwoba n'ibyo ucamo, hari Imana izakurengera mama, hari Imana izagutabara papa. Ibyo ucamo byose Imana irabibona, izakurengera izagutabara. Imana tujye neza, ni Imana ibasha gukiza abantu bayigisuzuguriro. Imana tujye neza, Imana turengere ibiturwanya n'ibiremwa, ariko turwanira n'umuremyi. Imana ishimwe cyane, haleluya. Ipfumbatura igipfusi cyayo igaza kwifuza kwibiri mu isi, haleluya haleluya. Imana tujye neza, Imana ngishije bane natwe. Igihe kimwe Yosuwa harwana n'Abamori, Imana tujye neza, ngo ariko ageze ku mugoroba abana ntarabanesha. Matujye neza, haravuga ngo yewe zuba hagarara, nawe kwezi hagarara, mbanze ndwana n'ababisha banjye kugeza igihe mbarangirije. Haleluya haleluya. Imashimwe cyane, Imana mwije habwe icyubahiro. Mu buryo bw'umwuka, mu mbaraga z'Imana turategeka, mu mbaraga z'Imana turategeka, mu butware bw'Uwiteka Imana turategeka. Hari Imana igikoresha itegeko, Imana igukoresha itegeko. Imashimwe cyane, Imana igikoresha itegeko, Imana ikurengera ikoresha itegeko, Imana igutabara ikoresheje itegeko. Imashimwe cyane, haravuga ngo Yesu bahagara, mbanze ndwana n'ababisha banjye. Haleluya, hari Imana ije guhagarika, haleluya, hari agasuzuguro Imana ije guhagarika. Haleluya haleluya haleluya. Mwiterwa ubwo hari Imana, hari ibintu Imana ije guhagarika. Tapele boze kotrebo, hari abantu Imana ije kurengera, hari abantu Imana ije kuringanura. Leboze kotrebo, leboze kotrebo, hari abantu Imana ije guhoza amarira. Ze kotrebo, hoya, hari abantu Imana ije guhoza amarira. Haleluya haleluya. Hari abantu Imana mu gihe cy'umuraba n'umuyaga, hari haleluya haleluya. Inkubi y'umuyaga Uwiteka yuhagarika, yavuze ngo nutuze umuraba baratuza. Imana ishimwe cyane, Uwiteka habwe icyubahiro. Hari ibintu Imana ihagarika, Uwiteka gihagarika, hari ibintu Imana ihagarika bikemera. Haleluya haleluya haleluya. Ndabwiye ngo hari ibintu Imana ifata umwanzuro, hari ibintu Imana ifata umwanzuro ku bantu bose Uwiteka Imana batindanye n'Uwiteka Imana. Hari ibintu Imana ifata umwanzuro. Imana tujye neza, hari agahinda, hari amarira, hari igisuzuguro, hari amadene, hari uburwayi. Imana ifata umwanzuro. Imana tujye neza, Imana ije kurengera abantu bayo, ije gutara abantu bayo. Imana ishimwe cyane, haleluya haleluya haleluya. Imana tujye neza, Imana turengere, Imana turwane, Imana dutabara. Ndakwinginze unyembere uziburi mu biburo kwizera,
kuko kwizera kurema, kwizera kwategeka. Imana ishimwe cyane, haleluya haleluya. Uwiteka haleluya akuntumyeho, Imana ishimwe cyane, haleluya. Ntuterwe ubwoba n'ibyo ucamo, kuko hari maje kukurengera, hari maje kukurwanira, hari maje kugukiza. Hari Imana nyiribihe ije kukuvana igisuzuguro, rebose kontrere bobu. Kuko nabonaga Imana ingendera ndi mu bihe byo gusenga, nagiye kubona mbona abantu bararira. Imana tugeneza kandi Imana tugeneza, nkabona bamwe bameze nk'ababoshye, nkabona amaguru araboshye, nkabona amaboko araboshye. Haleluya haleluya. Ariko ijambo ry'Imana ni umunsi none ndakubora nkuvane iminyururu. Hari abantu imaje kubohora, Imana igukiza iminyururu, Imana igukiza ingoyi z'uburwayi, Imana igukiza ingoyi z'amadeni. Topele bose kotrebo. Ni kuko harimo abantu banzwe n'abantu, bamaze kwangwa n'abantu, bigezeho nabo bariyanga. Hari kuwiteka rebose kontrebo. Haleluya haleluya. Ndabwiye ngo hari abantu imaje kurengera, rebose kontrebo. Imana ishimwe cyane, Imana ihabwe icyubahiro, Imana tugeneza, Imana turengere. Kuko nabonaga abantu bamwe bari mu bigeragezo bavuga ngo mbese Mana uracyari Imana cyangwa waraturetse? Ntabwo Imana kuretse niyanabikora kugutabariza gutabara, izakugira neza kuko ni Imana. Icyo Imana yanditse yaracanditse. Imana ishimwe cyane, Imana ihabwe icyubahiro. Witeka uko ari ejo ni umunsi niko ari. Haleluya rero nta gacu ko guhinduka gira, rebose kontrebo. Witeka ni umurengezi n'umutabazi. Imana ishimwe cyane, haleluya haleluya haleluya. Imana tugeneza, ndaje dusome ijambo ry'Imana. Ariko mbere ko dusome ijambo ry'Imana, reka mbanze mbwira haleluya haleluya. Imana tugeneza, Imana turengera, Imana turwana, Imana dutabara. Kuko nagiye kona nkabona abantu barimo baragenda, bamwe bazamuka imisozi, haleluya. Ni imisozi bigeragezo. Nabonaga bamwe bagenda bikoreye ibintu bese nk'imifuka ku bitugu. Imana tugeneza, Imana turengera, Imana turwanira, haleluya. Iby'imitwaro, uburwayi bwakubera umutwaro, igisugo cyakubera umutwaro, ubukene bwakubera umutwaro, kubura urubyaro byakubera umutwaro, mbese tope gupfusha ubwo byakubera umutwaro. Ariko nagiye kubona ubwo nari ndaho ngaho, ndagiye kubona mbona Imana ivanya abantu imitwaro. Ndabwirwa ngo hari abantu imaje kurengera, rebo hari abakobwa imaje kuvana umutwaro, hari abakobwa imaje gukiza igisuzuguro, bakabona imbaraga z'Imana, bakabona ubutabazi bw'Iteka Imana. Rebose kontrebo. Yewe wowe ufite ikibazo, abwira Gideyoni ati abantu baracyakabije kuba beshi, manukana nabo mujye ku mukagezi, mujye ku mugezi mbakugeragerezeyo, nuko uwondi ukubwire ko ari wowe mujyana, aba ari we mujyana, kandi uwondi ukubwire ntimujyane ntagende. Imana tugeneza, Imana mwishibane natwe. Haleluya haleluya. Imana tugeneza, dusomyishe mu by'Uwiteka Imana. Imana tugeneza, Imana iza kwitegeza Gideyoni ari ahantu. Imana yamwitegeza avuga ngo Gideyoni wa munyembaraga, yewe Gideyoni wa munyembaraga. Ariko yarirebaga kisuzugura. Niki cyatumye Imana imwita umunyembaraga? Nuko abamediyani bari bukurwana n'Abisirayeli. Ubwo barwanaga, none aba bagabo b'abanyembaraga, abibikwerera, abasore b'abanyembaraga bajya kwihisha. Gideyoni we ajya gusekura ingano kugira ngo ateke umutsima abagemurire. Imana imurebye isanga Gideyoni ari gukora ibitandukanye n'iby'abandi bantu badakora. Imana tugeneza, kuko ndajya ngo ubwenge niwe Imana hamagaye, niwe Imana ishaka mu bantu, Imana ishakamo umuntu mu bantu, Imana ishakamo umuntu. Imana tugeneza, Imana mwishuri ibane natwe. Imana rero iza kuvuga ngo wa munyembaraga niwe ngiye gukoresha kugira ngo nje kurwanya abamidiyani. Imana tugeneza ngo Gideyoni akira aho ngaho, Imana haleluya, ngo aragenda atoranya abantu, agimara gutoranya abantu, Imana ibitegereje iravuga ngo Gideyoni abantu bakabije kuba beshi, none bamanukana bangende ku kagezi mbakugeragereze. Imana tugeneza, Imana imane natwe. Mujye nk'iki, haleluya. Abakozi b'Imana benshi bari ku kagezi, abahanuzi benshi bari ku kagezi, abapastori bari ku kagezi, itorero riri ku kagezi, abantu bari ku kagezi. Imana tugeneza, abantu benshi bari ku kagezi, haleluya. Abantu benshi bari ku kagezi, abakome bari ku kagezi. Imana ngo yashyize abantu bari ku kagezi, abahanuzi benshi bari ku kagezi, haleluya haleluya. Itorero muri misi mbese riri ku kagezi, insengero ziri ku kagezi, abashuba bari ku kagezi, abaposto, abaprofete bari ku kagezi, abahanuzi benshi bari ku kagezi. Imana yabajyanye ku kagezi. Imana tugeneza, ariko irababwira ngo rero yewe Gideyoni, wondi bukubwira ngo asubireyo, wondi kubwira ko ari umujyana, mube ari we
bamujyana bitewe n'iki kuko yabajyanye ku kagezi. Haleluya haleluya. Ku kagezi nibwo hagaragara umuntu ukomeye ndetse n'udakomeye. Ku kagezi nibwo buri wese agaragaza Imana yiringiye ko mbese ayishikamyeho cyangwa se yabeshabeshaga. Ku kagezi niho agakiza kabeshi kagaragara. Ku kagezi niho gukomera kwa beshi cyangwa gutenuka kwa beshi kugaragara. Bibiri ivuga ngo iki ngo nimugubwa gitumo nibibagerageza nimukamere nk'abagushije ishyano. Imana tujye neza kandi nimukangwe nikomeje kugeragezwa riragati muri mwebwe ngo mere nk'abagushije ishyano. Rero ngo abajyane ku kagezi. Imana tujye neza kugira ngo abagerageze itoro riri ku kagezi. Abakozi Imana beshi Imana bajyanye ku kagezi kugira ngo bageragezeyo. Imana tujye neza. Haleluya haleluya. Aho uri hose Imana tujye neza. Ibyo urimo byose umenye ngo uri ku kagezi, uri ku kagezi, uri ku kagezi. Imana byanye abantu bayo ku kagezi. Haleluya haleluya. Irebe ko bakomeza kuyubaha, irebe ko bakomeza mbese kwihamiriza. Birashoboka ko nakazi waba urimo ari akagezi Imana agushyizeho. Imana tujye neza. Niyo mpamvu ijambo ryageze kuri Mose hayandikira mu gutegeka kwa kabiri havuga ngo urimo kujya mugaga ntimuzibagirwe. Imana tujye neza kandi abantu benshi baribagiwe bitumye abantu benshi bibagirwa. Haleluya haleluya. Imana yarashunguye. Haleluya haleluya. Imana yarashunguye. Amen amen. Imana yaragosoye, iracyagosora, yaragosoye. Hari abagosore mu kazi, hari abagosore mu buzima butandukanye, ariko iracyagosora bitewe n'iki suko ibanga no kugira ngo ibajyane ku kagezi. Irebe buri wese niba yayikwishimira cyangwa yayubaha cyangwa se atayubaha. Imana tujye neza kuko hari abantu bubaha Imana bakenye ariko batabarwa bakayibagirwa. Hari n'abandi bubaha Imana bafite ibintu ariko babibura bakamera nk'abagushije ishyano bagatangira kwitotombera no gutuka Uwiteka Imana. Imana tujye neza. Imana ibane natwe. Ariko haleluya haleluya. Yesu yageze avuga ijambo rikomeye avuga ngo babwira Abisirayeli niba gukora Uwiteka bibananiye musubire inyuma bwangu. Ariko ayiteye pose avuga ngo je n'inzu yanjye tuzakora Uwiteka Imana. Nubwo abandi baceceka twe ntabwo tuzaceceka. Nubwo abandi barika kuvuga ubutumwa twe ntabwo tuzaceceka. Nubwo isi tubuza kuvuga ubutumwa isi dupfuka umunwa ariko ntabwo turi buceceke. Haleluya haleluya. Kavuza ndi nzahanura nzavuga Imana. Nubwo abandi baceceka ntabwo nzaceceka. Nzavuga imirimo y'Imana, nzavuga imbaraga z'Imana. Nakimbo n'imirimo y'Uwiteka Imana, nabonye urukundo rw'Uwiteka Imana. Yesu aravuga ngo nubwo abandi baceceka nge nzakomeza n'inzu yanjye tuzakora Uwiteka Imana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya haleluya haleluya. Imana ikeneye abagabo n'abagore bo kwihamiriza, ikeneye abase n'inkumi bo kwihamiriza. Imana tujye neza. Imana turengera. Imana ibane natwe. Yesu ashimwe cyane. Haleluya haleluya. Imana ibabajwe n'abantu bibagiwe Uwiteka Imana. Abantu benshi n'iki gitumye. Haleluya haleluya haleluya. Haleluya haleluya. Abantu bibagirwa Uwiteka Imana. Bamwe bibagirwa Imana n'umurengwe. Bibagirwa Imana n'umurengwe bitewe n'iby'Imana bakoreye yabasoreje amasezerano. Bamwe yaburije ibihugu bajya mu mahanga babona utuzi. Abana bakobwa Imana ibahingo, abari bafite imihigo myinshi mbese nako amasezerano. Imana benshi yabasoreje amasezerano. Ariko Imana ikumwa ngo mujye nk'icyo abantu baribagiwe, mujye nk'icyo abantu baribagiwe. Mbese ibyo bagezeho bari kumva ko imbaraga zabo bakumva ko ari ubwenge bwabo. Imana tujye neza. Imana ibane natwe. Ariko reka mubwire Imana itakurenge igakuramo sapoti yayo waseba. Imana ikuyemo sapoti yayo waseba mu kazi kawe, mu rugo rwawe, mu buzima bwawe. Ikuyemo sapoti yayo waseba. Imana tujye neza. Rero inama nakugira shaka Uwiteka Imana. Mwongere mushaka Uwiteka, mushaka murebe icyo umwami Imana shaka. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Abandi nanone bibagirwa Uwiteka Imana n'ibigeragezo n'intambara zitandukanye. Imana tujye neza. Imana turengere. Haleluya. Ariko Yesu nako Gideyoni akimara gutoranya abo bantu, Imana tujye neza. Imana umwijiri bane natwe. Yesu ashimwe cyane. Ab'Imana yari yashimye. Haleluya. Haravuga ngo ntawe ujya kurwana urugamba atatase. Haleluya haleluya. Kuko intambara urugamba mbese ntawe ujya kurwana urugamba atatase. Ngo ku mugoroba afata. Haleluya haleluya. Ku mugoroba afata umugaragu witwa Pura. Ngo baragenda bajya mu rugerero rw'Abamidiyani. Ngo akigerayo umwe bayumva atangiye kurota. Ngo yumva atangiye kurota. Yesu ashimwe cyane. Ndarotorora undi. Yesu ashimwe cyane. Avuga ngo nabonye irobe ry'umutsima rimanuka mu rugerero. Haleluya. Ngo maze ryikubita ku ihema ryacu ngo rigwa rigaranye. Imana tujye neza. Irobe ry'umutsima ryasobanuraga Kristo. Yesu yaravuze ngo nijye mutsima wamanutse uva mu ijuru basogokuza bari mani mu butayu, ariko urya umubiri wanyu naho yaba arapfuye hazabaho. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Haramusobanura. Avuga ngo rero izo nzozi dake zosobanura. Yo ni inkota Gideyoni mwene Yowasi Uwiteka yamutugabije.
Yesu ashimwe cyane kuki ryaguye irobe ry'ubutsima ryikubise ku ihema ry'abamidiyani ngo rigwa rigaramye. Mashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Reka haleluya. Amahema y'abademoni bubatse imbere yawe aka kanya nagwa garamye. Amahema y'abademoni, amahema y'abazimu, amahema y'abarozi ndabone kubita hasi kandi aguyagaramye. Twapede kuki ritaguye ryubitse rubavu. Yo rigwa rihengama ryabyuka. Yo rigwisha urubavu ryabyuka. Yo rigushiye umutwe ryabyuka. Ariko Imana isemo kurirandura iri hasi. Bisobana ngo Imana ibashe gukiza ikibazo igihereye mu mizi. Ibashe kukura ikibazo igihereye mu mizi. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Twapire boze kotebo. Imana irandura ubwo burwayi. Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Imana irandura sinezite. Imana irandura diabete ihereye mu mizi. Imana irandura ubugumba ihereye mu mizi. Imana irandura kanseri ihereye mu mizi. Imana irandura icyangiro igihereye mu mizi. Kuko Imana ry'abamidiyani Uwiteka haratangaje ngo rigwe rigaramye. Imana tugeneza Imana bane natwe. Hari amahema y'abademoni bubatse ku buzima bw'abasenga. Ariko Uwiteka nk'uko ijambo ry'Uwiteka Imana iryo hema rigwe rigaramye. Ihema ry'abademoni rigwe rigaramye. Ijambo ry'Uwiteka Imana Matayo 13:13 bivuga ngo igiti cyose data dateye kizarandurwa. Izo ndwara, ayo madeni, ibyo bibazo ni igiti kitatewe n'Uwiteka Imana. Ndabwiye ngo ibintu abantu benshi bari kunyamo si ubushake bw'Imana, ahubwo ni igiti kirura gishara Satani ateye ku buzima bw'abana b'Imana. Ariko Uwiteka Imana tugeneza. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana turenge, Imana turwanye, Imana dutabara. Ni haleluya, haleluya. Ndabwira uyu mubyeyi afite umwana. Haleluya, haleluya. Amumaranye igihe kinini. Reboze kotebo umwana ahora rwe mu myanya y'ubuhumekero. Reboze kotebo iryo ni ihema ry'abademoni. Uwiteka aje kurirandura. Iryo hema ry'abademoni Uwiteka rirandure. Reboze kotebo ndabwira uyu muntu barabwira ngo afite ikibyimba mu nda. Iryo ni ihema ry'abademoni niranduke mu izina Yesu. Ndabona Uwiteka akora kuri iyo nda. Reboze kotebo ndabwira uyu muntu. Reboze kotebo amaze igihe kinini ashaka ibyangombwa, ashaka ibyangombwa abandi bakabibona agasigara. Reboze kotebo akibaza ngo ninde wanduzi. Reka nkubwire uyu musaloni Uwiteka iryo hema ry'abademoni aje kurirandura. Ihema ry'abamidiyani, ihema ry'abazimu rigomba kuranduka. Ihema ry'abakonikoni, ihema ry'abatwezi rigomba kuranduka. Mu mbaga z'Uwiteka Imana, mu butwari bw'Uwiteka Imana. Redebo ndumva imbaga z'Uwiteka Imana, ndumva guhorera, ndumva guhinda kw'Uwiteka. Hari ibintu imaze kurandura, hari ibintu imaze gusenya, hari ibintu imaze kunyeganyeza. Kuko ndumva imbaga z'Uwiteka Imana, hari ibintu imaze kuvana. Yesu ashimwe cyane. Ndumva ikirere cyafungutse, ndumva ubutabazi bw'Uwiteka Imana, ndumva haleluya, haleluya, haleluya. Mu mbaga z'Uwiteka Imana, the power of the Holy Spirit. Mu mbaga z'Uwiteka Imana, mu butwari ndumva network y'Uwiteka Imana. Kuko hari amahema abazimu Uwiteka aje kurandura. Imana irambwiye ngo reboze kotebo hari abantu Imana reboze kotebo ije gukiza uburwayi bwa sinezite. Reboze kotebo imashimwe cyane. Haleluya. Ndabwiye ngo ze kotebo imashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Harimo abantu bahanganye. Haleluya. Mbese babaye mu buzima Satani aracimura ngo ku buzima bwabo ngo yaho batagomba kurenga. Satani akabango ahanga ntago waharenga. Imana tugeneza. Haleluya. Yewe waje no gukora perime. Nyebona mwari mu kwigisha akabango mu banyeshuri mfite bose. Ndabona rero witwara neza uzabasha gutsinda. Ariko ugakora ugatsindwa, ugasubira mu gatsindwa. Biterwa n'iki? Ni imbaraga z'umwijima zakuboshye, z'abarozi zakuboshye. Ariko Imana ngo imbaraga z'abarozi zije gutagaciro. Hari ibintu Imana itesha agaciro. Hari amatangazo Imana imanuye. Imana yambwiye ngo hari abantu benshi Satani amanikiye amatangazo mabi. Ariko Uwiteka arambwiye ngo aje kumana amatangazo y'abazimu, aje kumana amatangazo y'abademoni. Uwiteka nyamarika itangazo rye ku buzima bwawe. Reboze kontrebo Imana tugeneza. Imana turenge Imana bane natwe. Reboze kontrebo. Haleluya. Imana tugeneza. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Kwizera kurarima, kwizera kwategeka. Imana ishimwe cyane. Rimwe Imana igeze ingenderera inyigisha kwizera. Yanyeretse igirya inkoko irara iminsi 21 yakumwa 21 yarageze igaturaga igira ku kibuno rikajya no ku mutwe. Inkoko igeza suko Imana tavuganye nawe kuvuga Imana yaravuze. Ariko hari ahantu heze hari igikesi cy'amarira, hari igikesi cyo gushidikanya, hari igikombe cy'umubabaro uhezemo. Hari Uwiteka aje kukuvana muri icyo gikombe. Ubona imbaraga z'Imana, ubona ubutabazi bw'Uwiteka Imana ikurengere. Reboze
rebose kotebo ndavugana n'uyu muntu afite ikibazo cy'uburwayi bwo kuva witeka ndabona mukozeho rebose kotebo ndavugana n'uyu muntu rebose afite ikibazo kijishe rimwe rihora ririra witeka aje kumukoraho Imana tugeneza ngiye gusenga Imana ariko niri kukubwira ngo rebose kotebo ndi hangaha muri ubu tumwa Imana ambwiye ngo hari amahema abazimu bubatse ku bantu benshi hari amahema abazimu bubatse ku ngo nyinshi Imana tugeneza umva mama umva mugabo reba neza ese ku rugo rwawe nta mahema y'abadayimoni bahubatse mu buzima bwawe nta mahema y'abazimu bahubatse ku kazi kawe nta mahema y'abazimu bahubatse zamura kwizera tugiye gusengana Uwiteka Imana haleluya kandi haleluya umuntu wibaje Imana ugaruke wongeye ushaka amaso Uwiteka Imana wewe waguye byuka wegera Imana irakujya neza irakurengera iragutabara kuko Uwiteka haleluya ndabwiye ngo hari amahema y'abadayimoni hari amahema y'abazimu Uwiteka atembagaje kandi aguye ubutazeguka haleluya kwizera kurarema kwizera kwategeka bishobokira wizera ngo arahirwa wizera ko ibyabwe n'umwanya Imana bizagira gute bizasora haleluya Imana tugeneza reka dusenge Imana ngo tugeneza Imana ngo ibane natwe haleluya bishobora kwifuza ko dusengana kamamaga tugafatikanya gusenga Imana tukinginga Uwiteka Imana twaje tubona gusenga Imana ikora imirimo n'ibitangaza Imana tugeneza haleluya nagiye kubona mbona indwara zikira nagiye kubona mbona abantu benshi Imana ibakirira neza haleluya ngiye gusengana nawe ufite ikibazo cy'amarozi mu nda yawe Imana igukize ufite ikibazo cy'amarozi Imana ikubohore wowe urwaje umwana Imana imugeneza wowe wivurije ahantu hose wavuye no hanze wivurije no mu gihugu cyanze mu Buhinde urangije ugaruka i Kigali witegereje izuba rya nyuma ngo wipfire hari amahirwe ya nyuma Uwiteka kongera gukoraho reka dusenga Imana mu izina rya Yesu Kristo Imana nziza Imana amahoro jyaneza ubwoko bwawe utabara ubwoko bwawe ubarengere uri Imana amahoro mu izina rya Yesu misabye amen telefoni zanjye 0786 94 64 82 Uwiteka abambere umugisha shalom amen.